umugore mubi ku mutima no ku mubiri yinjiranye n'abana be babiri mu iduka, bageze umugabo ukorayo asekera abo bana arabasuhuza, maze abaza nyina ati: "Yego twana twiza, ko basa cyane, mbese ni impanga?" Umugore amusubizanya umunabi n'umujinya mwinshi ati: "Wa kantu we, aba bana si impanga, umwe afite imyaka ine, undi afite itandatu, kubera iki se kambajije ko ari impanga?" Umukobwa amusubiza yitonze ati: "Impamvu mbibajije, ni uko ntumva ukuntu umuntu nkawe yabonye umugabo baryamana inshuro zirenze imwe.